Fata smart, fata smart, fata smart. Mu Rwanda urunguru rw'imisazi igihumbi niho ushobora gukura ikamasi icuruza ibikoresho by'ikoranabuhanga gusa yonyine. Nkuko abanyarwanda tubamo ingero zitandukanye, ushobora kuba ari umuhinzi, ushobora kuba ari umunyeshuri, haba muri secondaire, primaire cyangwa se kaminuza, ushobora kuba kandi uwikorera. Fata Smart PRW rero tukuzaniye uburyo bukorohereza bwo gutunga ibikoresho by'ikoranabuhanga hano mu Rwanda mu gihe gitoya kandi utavuye aho uri. Tubasha kuguha ibikoresho byose wifuza ku giciro gikeya cyane kubera yuko ushobora kwishyura dukuyeho 10% kw'amafaranga ugiye kwishyura. Bivuze ngo harazamo na saving kuri ya mafaranga wari ufite. Urakoze cyane.